Estungo inza yo musunda ikizwa n'iki. Hey! Nyokanye inzara pe. Chai inzara iramitana pe. Ariko haragafuna size nasigaje ndimo nateka ubugari. Kazigende ngarebe ngacombemo icyo ngetsema nena izanyigire. Gusa nyine ngira amahirwe naza kugiruka kumvanje. Kanze ngende nkazane baze ngagira. Karuvati yanjye mukanya nabona nyihasize. Sanze nta kintu ariko kwa Ngarambe reka ngereyo ndabona ashobora kuba ameze nk'arakotse. Oh shit nawe ndabizi nawe ndabizi bose ndayiwe no umunsi buri ufite gusanga. Oh shit! You're rushing to kill me, Patrick.
ndahetse kubesha koko ndahetse kubesha ariko musalam salam tutaretse kubesha koko kabyarawe wazanye wa wazanye kuri kuri ibyo ufatwe singara uri murafatisha umuriro numva imba urishyushye twika koko nago nzi kuri bufatwe eh ngara ko rwose wagi ukabanye ubu si umuriro ko kuranda gufatwa nawe mbwire none se ngara wazanye rwose ibiryo kubiza uri imiga ibyo nakubiza nanjye kuko dini kandi nanjye kunashonje akazi karabuze nsashura ko nabitumwe mbwire ngara ubu tuvuye ko nta biryo rwose kuye kuri imbabo cyane Amara ngara Nago nabikwima nago nabikwima pe Nako nikomeza ufatishe Imihandi zatwibuka Ibyishimo twatanze Komedi zacu zose Mvune zirenze twakoze ariko ngara ngara koko ubu nta gahinda ubona afite Na wundi se Komedi zacu zose Mukanga kwemera Igeza na nubu Oye Tugomba gukomera twahuye Eko mana girimwe Urire kumudaho gendire ku isahani. Oh shit. Ndi musafuri. Enda. Mpaye. Yewe. Ma yinga. Ha. Hey. Ndarabane. Ndago areka njya ni ha koko. Hm? Ndiyo yewe. Ndaje nje. Aranda kuremeye. Ndetse. Acha no komezu kama gurcho, pakushije ntacho. Usi jinda arufi. Ndikufatisha imbabura ngo ndikugira gute
ngakira gende ubike bya Rimba nyine gusa nakubonye ari n'imboga wazanye se Ayo se Ndizana amazi ndenze Turashize noneho This man!